Mu minsi ishize isi ikomeje kureba ibibera mu burasirazuba bwo hagati. Amakuru aturuka mu binyamakuru mpuzamahanga agaragaza ibisasu, imvururu n'abantu benshi bahunga ingo zabo. Ibihugu nka Isirayeli, Irani, Palestina na Lebani bikomeje kugaragara mu makuru ya buri munsi. Hari n'ibindi bihugu bikomeye nka Amerika n'ibindi byinjiye muri ibi bibazo mu buryo butandukanye. Ibi bituma abantu benshi bibaza ikibazo gikomeye cyane. Ese intambara zo mu burasirazuba bwo hagati ni intambara za politike gusa cyangwa ni intambara zishingiye ku iyobokamana? Bamwe bavuga ko ari amakimbirane ashingiye ku butaka, ku mbaraga za politike n'inyungu z'ibihugu. Abandi bakavuga ko inkomoko yabyo ari amadini akomeye yo muri aka karere. Ukuri kuri iki kibazo ni kuri ku ruhande rumwe gusa. Kugira ngo dusobanukirwe neza ibibera muri aka karere, tugomba kubanza gusubira inyuma tukareba amateka y'ibi bibazo. Tubahaye ikaze. Jye David Nshimiyimana. Iyo umuntu ashaka gusobanukirwa n'intambara zo mu burasirazuba bwo hagati, ntashobora gutangira areba ibyabaye ejo cyangwa uyu munsi gusa. Ni amakimbirane afite amateka maremare cyane. Benshi mu bashakashatsi bavuga ko imwe mu ntangiriro z'ibi bibazo igaruka ku mpera z'intambara ya mbere y'isi yose izwi nka World War I. Mbere y'iyo ntambara, igice kinini cy'akarere ko hagati cyari kiyobowe n'ingoma nini yitwa Ottoman Empire. Ariko nyuma y'iyo ntambara, ibihugu by'Uburayi byatangiye kugabanya aka karere, bishyiraho imipaka mishya n'ibihugu bishya. Iyi mipaka yashyizweho hatitawe ku moko cyangwa ku madini y'abaturage bahabaga. Ibi byatumye habaho amakimbirane akomeye hagati y'amoko n'amadini atandukanye. Ikindi cyahinduye amateka y'aka karere ni ishingwa rya leta ya Isirayeli mu mwaka wa 1848. Iyo leta yashinzwe nyuma y'ibyago bikomeye byabaye ku Bayahudi mu gihe cya Holocaust. Ubwo ni intambara y'Abayahudi nyine yakozwe na Hitler nk'uko mubizi. Ariko ishingwa rya Isirayeli ryatumye habaho amakimbirane akomeye hagati y'Abayahudi n'Abarabu bari batuye muri aka karere. Kuva icyo gihe habaye intambara nyinshi hagati ya Isirayeli n'ibihugu by'abaturanyi bayo. Nubwo abantu benshi batekereza ko intambara zo muri Middle East zishingiye ku madini gusa, abahanga mu bya politike bavuga ko impamvu nyamukuru ari politike n'ubutaka. Aka karere gafite ubutaka bufite agaciro kanini mu mateka, mu bukungu ndetse no mu ngufu za geopolitike. Urugero rukomeye ni ikibazo cy'ubutaka hagati ya Isirayeli na Palestine. Abanyapalestine bavuga ko ubutaka bwabo bwafashwe igihe hashyirwagaho leta ya Isirayeli. Ku rundi ruhande, Abayahudi bavuga ko bafite uburenganzira ku butaka bwa Isirayeli bashingiye ku mateka yabo n'ibivugwa mu byanditswe byera. Ikindi kintu gikomeye muri aka karere ni umutungo kamere cyane cyane peteroli. Ibihugu byinshi mu burasirazuba bwo hagati bifite ubukungu bushingiye kuri peteroli, ibituma ibihugu bikomeye ku isi bishishikazwa cyane n'aka karere. Niyo mpamvu abashakashatsi benshi bavuga ko amakimbirane muri Middle East ari ihuriro ry'inyungu za politike, ubukungu n'ubutaka. Nubwo politike n'ubutaka bifite uruhare runini muri aya makimbirane, ntiwavuga Middle East utavuze ku madini. Aka karere niho havukiye amadini atatu akomeye ku isi: Judaism, Christianity ndetse na Islam. Aya madini yose afata umujyi wa Jerusalem nk'ahantu h'ingenzi cyane mu mateka y'iyobokamana. Ku Bayahudi, Jerusalem niho hubatswe urusengero rukuru rwo gusengeramo Imana mu bihe bya kera. Ku Bakristo niho habereye ibintu byinshi by'ingenzi mu buzima bwa Yesu Kristo. Naho ku Bisilamu, Jerusalem ifite umwanya wihariye ku mateka yabo y'iyobokamana. Ibi bituma uyu mujyi uba nk'ahantu h'ingenzi cyane ku madini atandukanye, bityo hakagira uruhare mu makimbirane y'aka karere. Ikindi kintu gituma amakimbirane yo muri Middle East agorana cyane ni uruhare rw'ibihugu bikomeye cyane ku isi. Ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya n'ibindi bifite inyungu zikomeye muri aka karere. Bimwe bishyigikira Isirayeli, ibindi bigashyigikira ibihugu by'Abarabu cyangwa Irani. Ibi bituma amakimbirane yo muri aka karere atari ay'ibihugu byo mu burasirazuba bwo hagati gusa, ahubwo akaba ari ikibazo mpuzamahanga. Niyo mpamvu iyo habaye imvururu muri aka karere, isi yose ihita ibireba n'amaso menshi. Iyo abantu bareba amakuru y'intambara zo mu burasirazuba bwo hagati, hari ikibazo gikunze kuza mu bitekerezo byabo. Ese ibi byaba bifitanye isano n'ubuhanuzi bwa Bibiliya? Abakristo benshi bemera ko Bibiliya itavuga gusa amateka ya kera, ahubwo ko harimo n'ubuhanuzi buvuga ku bihe bizaza. Mu by'ukuri mu bitabo byinshi bya Bibiliya harimo ubuhanuzi buvuga ku bihe bikomeye isi izanyuramo mbere y'uko amateka yayo agera ku iherezo. Abahanuzi nka Isayi cyangwa Yesaya, Ezekiyeli na Daniel bagiye bavuga ibihe by'intambara, imvururu n'imivurungano izaba ku isi. No mu nyigisho za Yesu ubwe, hari aho yavuze ko mbere y'imperuka hazabaho ibimenyetso byinshi ku isi. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo, Yesu yavuze amagambo akomeye cyane: muzumva iby'intambara nimuhaze intambara, ariko imperuka izaba itaraza. Aya magambo agaragaza ko intambara ari ibintu byagiye bigaragara mu mateka y'isi,
ariko ntibisobanura ko buri ntambara ihita iba ikimenyetso cy'imperuka. Iyi ikaba ariyo mpamvu abahanga benshi mu by'iyobokamana baburira abantu kwitonda gufata amakuru y'isi bakayahuza n'ubuhanuzi bwa Bibiliya mu buryo bwihuse. Iyo umuntu avuze ku makimbirane yo mu burasirazuba bwo hagati, hari umujyi umwe uhora uvugwa cyane kurusha indi. Uwo ni Jerusalemu. Jerusalemu ni umwe mu mijyi ifite amateka akomeye cyane ku isi. Uyu mujyi ni uw'ingenzi cyane ku madini atatu akomeye: Judaism, Christianity ndetse na Islam. Mu mateka ya Bibiliya, Jerusalemu niho hubatswe urusengero rukuru rwasengerwagamo Imana mu bihe bya kera. Niho kandi habereye ibintu byinshi by'ingenzi mu buzima bwa Yesu Kristo. Niho yabambwe, niho yazukiye, kandi niho ubutumwa bw'agakiza bwatangiriye gukwira ku isi. Ariko Bibiliya ivuga ko Jerusalemu atari umujyi w'ingenzi mu mateka gusa, ahubwo izagira uruhare rukomeye mu bihe bya nyuma. Mu gitabo cya Zakariya havuga ko Jerusalemu izaba ari nk'ibuye riremereye ku mahanga menshi. Ibi bisobanuye ko uyu mujyi uzahora uri ku mitima y'ibibazo byinshi ku isi. Niyo mpamvu no muri iki gihe ibibazo byose bijyanye na Jerusalemu bihita bikurura amaso y'isi yose. Ese koko intambara zo mu burasirazuba bwo hagati zifitanye isano n'iminsi ya nyuma? Iki ni ikibazo gikomeye abantu benshi bakomeje kwibaza. Hari abakristo benshi batekereza ko amakimbirane yo mu burasirazuba bwo hagati ashobora kuba ari ikimenyetso cy'uko isi iri kwegera ibihe bya nyuma. Bamwe bavuga ko ibihugu byavuzwe mu buhanuzi bwa Bibiliya bishobora kuba bifitanye isano n'ibihugu biri muri aka karere uyu munsi. Urugero, mu gitabo cya Ezekiel havugwamo igihugu cyitwa Persia. Abahanga benshi bavuga ko icyo gihugu cy'uwo munsi cyitwa Iran. Ibi bituma abantu bahita batekereza ko amakimbirane ari hagati ya Israel na Iran ashobora kuba afitanye isano n'ubuhanuzi bwa Bibiliya. Ariko abahanga benshi mu gusobanura Bibiliya bavuga ko tugomba kwitonda cyane. Impamvu nuko mu mateka y'isi habaye intambara nyinshi zikomeye cyane kurusha iz'uyu munsi, ariko zikaba zitarabaye imperuka. Niyo mpamvu Yesu yavuze amagambo akomeye cyane, yavuze ko nta muntu uzi umunsi cyangwa isaha. Iyo abantu bareba amakuru y'intambara, imivurungano n'ibibazo biri ku isi, hari igihe bashobora gutinya bakibaza aho isi igana. Ariko ubutumwa bwa Bibiliya butanga igisubizo gitandukanye cyane n'ubwoba. Mu mutima w'ubutumwa bwa Bibiliya ntabwo harimo inkuru y'intambara gusa, harimo inkuru y'agakiza. Iyo nkuru iri mu buzima n'ubutumwa bwa Yesu Kristo. Bibiliya ivuga ko Yesu ari we nzira igana ku Mana, kandi ko umuntu wese wemera ubutumwa bwe ashobora kubona imbabazi n'ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu ku bakirisitu ibimenyetso byose by'ibihe bikomeye ku isi bitwibutsa ikintu kimwe cy'ingenzi cyane. Bitwibutsa ko kwizera Kristo ari byo by'ingenzi kuruta kumenya amakuru yose y'isi. Isi ishobora guhinduka, intambara zishobora kuza zikagenda, ibihugu bishobora kurwana cyangwa bikongera kugirana amahoro, ariko ubutumwa bwa Kristo bw'urukundo, imbabazi n'agakiza buracyahamagara abantu bose. Niyo mpamvu nubwo tutazi neza igihe amateka y'isi azarangirira, Bibiliya dusaba kuba dufite ibyiringiro, tugakomeza kuba maso. Kubemera Kristo, imperuka si inkuru y'ubwoba gusa, ahubwo ni inkuru y'icyizere. Mwakoze kutwumva. Ndi David Nshimiyimana.